utwo tuntu ngo ni intore ngo ni intore ubwo abafite icyo ashatse gusobanura at least urumva ko ari uwacu turenze kuvuga ngo ni uwacu ibyo wenda ni ibindi ntaho bitandukanye n'ubundi no kuvuga ngo ni intore ni bimwe ko uwacu intore ti the same ni bimwe ahangaha reka ngo mu cyongereza bavuga ko interahamwe bavuga ko ari those walks fighting together numva ngo bari abantu nyine bagomba gukorera hamwe bagiye kurwanya ikintu kintu ariko bari kumwe bafi ni ko umuntu yabivuga ninabwo busobanuro bwabyo nitujya rero no kureba intore ubu ngubu rwose umba bari unyita umunyamakuru iby'ubutore tube tubiretse ni nzira abantu bashaka guca ngo wenda ngo hari ibyo bashaka ko bihinduka nta handi hantu muzabicisha mukuru sibye mukuri mbona ariko nkaba mnirirwa ndirimba nirirwa hariya ndara amajoro nsenga nanga mwene data ntacyo mba ndicyo kuko imana yo bwayo ntago navuga ngo ndayikunda kandi nkwanga gutse icyambere ngomba kubanza kugukunda wowe mbona narangiza nkizera ko imana ihari nayo nkayikunda mwongeye kwirirwa nshuti bakunze ubu muwavu TV online nshuti zacu nshuti dufite nimwe muryango dufite kandi muri umuryango mwiza muri umuryango utanga ibitekerezo umuryango wungura abantu turabashimira cyane rero kubera ko murabitugaragariza mukaduha comment mukatubwira muti aha ni sawa aha ngaha mukagira ibindi binamwe mwongeramo kuko ntago turi twamenya byose ntago turi imana ibyo tuzi twebwe tugira amahirwe yo kugira ngo tubishyire ku karubanda tubivuge kugira ngo byibuze n'abandi bafite ibyo bazi cyane batubwira batari ko hariya mwabivuze nabi ntago turabonera abantu baza kutubwira batari ko mureke twongere mu natwe ibingibi gusa turabashimiye cyane rwose kandi muri intwari turabibona cyane kubera ko tubibonera mu buryo mudufashamo mu kugira ngo ibikorwa dukora byaguke buraho muri kuduha inkunga mukadutera mukaduha subscribe biradufasha cyane nukuri muri abantu babagabo cyane hanyuma rero reka nsuhuze abantu bari mu gihugu cyacu cy'u Rwanda igihugu cyiza cy'imisozi igihumbi kadusuhuze abantu bari mu nkengero zacyo cyangwa se ibihugu duhana imbibi twavuga nko mu majyepfo hari igihugu cy'u Burundi twavuga nko mu majyaruguru hari Ubugande rwose hariyo abantu benshi bumva ikinyarwanda twavuga nko mu burengerazuba bw'igihugu cyacu cy'u Rwanda aho ni muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo aho seri abantu badukunda kandi bumva ikinyarwanda turabasuhuje mugira ibihe byiza abari rero mu burasirazuba bw'igihugu cyacu cy'u Rwanda rwose muri Tanzania mukomeze mugira ibihe byiza cyane turabakunda abari rero hanze y'u Rwanda twavuga nko ku migabane itandukanye twavuga ku mugabane wa Aziya abari muri Australia abari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika amajyaruguru n'amajyepfo muri leta zose ko zigize kiriya gihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika ni 54 ngira ngo niba ntibeshye mu mibare hanyuma ikindi nabari mu Bubiligi mu Bufaransa muri Canada nubwo muri Canada nimaje kuvugira hamwe bose muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ariko mwese muri buri gihugu ntago nabasha kubirondora byose kuko birahari hari nibyo abenshi tutajya twitaho cyane ariko birimo abanyarwanda badukurikira nuko vanga rero abanyarwanda aho bari hose baraguhira baba bose barabyara bakororoka bagakwitwakwiriye isi yose rero isi yose rero ni y'abanyarwanda ni yacu hanyuma rero tujye kuganira ku nsanganyamatsiko tujye kwibandaho turayiganira na Reverend Rwema Ninzi Fideli niwe tujye kuganira ni pasteri mukunze kumwumva hano ku Mubavu TV online turimo turaganira cyane muri iyi minsi kubera ko twabonye ko hari icyo afite yasangiza abanyarwanda ubwo rero muri iyi minsi turi kumwifashisha kugira ngo tubashe kwagura imbibi z'abandi kandi ntabwo ari we wenyine n'abandi mwese mushobora gushaka kugira uruhare mu kiganiro mu biganiro dutegura mwese muhawe ikaze murakaza neza ku muryango mugari w'Umubavu TV online ubu ngubu rero ntabwo dufite abantu bake badukurikira bagera mu bihumbi mu minsi iri imbere nzabashimira cyane umubare w'abantu bamaze kugaragaza ko badukunda nzabashimira rwose ariko n'ubu ngubu aho mugeze ndabashimira rwose
intera cyangwa se ntambwe mu maje gutera ntabwo ariyo kureba umuntu gusanga tera hagati mu ryinyo niyo kubashimira gusa ibikorwa byiza mwakoze kandi mukomerezaho ngaho n'abatarakora subscribe babadukurikira insanganyamatsiko tujye kuganiraho rero ni ikiganiro ariko mbere yuko nyibabwira reka manze musabe Rwema abanze abasuhuze Reverend abanze abasuhuze hanyuma tuganire neza abantu bamaje kumva ko nijwi riri gusohoka neza turabashuhuje mu izina rya Yesu Imana ibaho umugishaho muri ho hose n'ubundi mugaragu w'Imana Theo yabanje kuvuga amazina tubahaye ikaze rero muri iki kiganiro mukomeze kudushyigikira mushyigikire umubavu TV online mukora subscribe mukora share mukora like mutanga na comment Imana rero ibaho umugisha umubavu TV turishimye rwose ni TV ni channel icaho ibiganiro ubona ko bikunzwe n'abantu kuko harimo kuri uyu mugaragu w'Imana Theo agerageza sino kugerageza ni umunyakuri mu bigaragara rero Theo turagushimira ko wongeye kuduha karibu ukaduha ikaze ndetse ukatwemerera kugira ijambo muri iki kiganiro Imana iguhe umugisha Rwema ari abantu bakunze kuvuga ngo ukuri muri iki gihugu ni danje simbiza ariko wenda ni iby'abantu bivugira ntago turabona hari umuntu wavuze ukuri ngo wenda ariko barahari bigiraho ingaruka murane nayo mpamvu wenda twajya twirinda kubikoresha cyane mu rwego rwo kurinda umutekano wacu hanyuma abantu bo bazajya bijanjiringira bishungurire hari nibyo twaba tuvuga wenda tubabeshya nta wamenya bo bazajya bashungura buriya ngo nta ntwari b'intwari hari igihumeka nubwo wenda hari abo twumva bagize intwari ariko mu by'ukuri ibyo ni ukugerageza kuvuga ukuri kandi buri ukuri ntabwo kujya gutsindwa iteka guhora ari ukuri ngo guca muziko ntigushye urumva rero ko atari ikintu cyoroshye icyo kintu rero nta muntu utakigira inshuti nta kintu kiraca muziko kireke gushya wanyuzamo icyuma kirashya wanyuzamo iki kirashya kirashya ariko ukuri ko ntabwo gushye ariko ubundi ukuri kumeze gute wambwira ko muri mu yembatsiyeri muri bibiliya bavuga ko ukuri ari Yesu Si uri aho nujya muri Bible turabona bavuye mu muriro ntibashya nka Shadaraki na Meshaki ubwo nawe arabari ukuri ariko nabo bari bagaragaje ukuri ku ya bahagaze ku kuri kwabo baravuga bati Imana yacu turayizi naho yadukiza ntidukiza ariko turayizi rahari po nta mpamvu rero zo kugira ngo tupfukamire bayari so rero muri urwo rwego rwo kwanga ubu ni ngo ukuri ubu witeze ko banajya no mu muriro ariko ntushye ni ukuvuga ngo ukuri ko kuranaguproteje urumva kuguha uburinzi abantu batakwifuriza bakwanga kuko baravuga ngo ukuri kuraryana sigira ngo kuroroshye ariko buriya kuryana nk'icyo ukuri kuryana nabi cyane uzi ko wicara kukakubuza amahoro wajya wicara ukumva wakuvuze wamugirira nabi ukumva wamucisha no muri wa muriro ariko kubera ubudahangarwa afite ukuri ntikukwemerere reka ubundi tuba twaranapfuye kera yaba ukuri gushya ayiwe twavuze kwinshi baravuga ngo tutera verite nepa ngombwa iki tutera verite ukuri kose siko kuvugwa ukuri kose ngo siko kuvugwa ariko twebwe rero ya rwose tuzakuvuga abantu bibaje urashaka kuba nka meshaki none se meshaki byamutwaye ngira ngo ntibabo ukuri kurakurinda niyo waba uri mu muriro ukuri kuraza kukakurinda yuvuga ukuri nawe ubu ariko buriya kontrere cyangwa se imbusane y'ukuri ni iki nk'ikinyoma utavuga ukuri uvuga ibinyoma uvuga ibinyoma bibiliya yekanagaruka ikavuga ngo se w'ibinyoma ni satani ubwo ni ubwo bijumvikane nari nakubwiye yuko ukuri ari cyeri Kristo mu byumvikanye nubwo ngo iyo ufite ukuri ubu ufite Kristo ubu ufite Kristo iyo ufite ikinyoma ubu ufite Satani ni ibyo bintu bibiri ubwo dusaba abantu yo kugira rero kureka Satani baze kuri Yesu ukuri kandi ukuri ibibiri iravuga ngo niko kuzatubatu nta kindi ubundi usibye ibindi bintu abandi bantu bagira n'inzira abantu bashaka guca ngo wenda ngo hari ibyo bashaka ko bihinduka nta handi hantu muzabicishe mukuri usibye mukuri
vurema nimuvuga ngo mugiye gufata imbunda ahubwo bazaba kubita sha muzicuza n'icabibateye mufata ukuri iyo niyo ntwaro ya mbere ubundi tugendane no kuri kabisa ibintu byo kuko ukuri aho kugeze ukuri ni protection ni protection ukurumba urakuvuga abantu bakumva kupfuye birangiye ariko bakabona buracyeye guca muzi bese bakamera nka Theo ngo bukongera bugacya nejo bugacya nejo bundi bugacya donc bakajya kwisanga basanga wabayo ariko ukiraho ngaho numva gomeze nk'umubwiriza mwiza numva gavugana importance y'ukuri agaciro akamaro kukuri cyangwa se inyungu ingaruka nziza z'ukuri ingaruka nziza zero z'ukuri mu byukuri ingaruka nziza z'ukuri icyambere bigira bituma abantu babaho neza babana mu mahoro kuko uramutse ushakira umuntu neza umubwiza ukuri navuga nti nk'ukuri no gutabera n'ubutabera ubutabera nabwo buba bwiza yo bubaye ubutabera ubw'ukuri butagezaho butagezaho bubogamiye ukuri ntago kurenganya iyo ni ingaruka nziza yawe ukuri ntabwo kwifuriza umuntu inabi urumva ukuri ntabwo kwicara ngo kugambanira umuntu rwose urumva ukuri ntabwo kwicara ngo ni kurangira kubeshera umuntu oya ukuri guhora ari ukuri kuraryana ariko kugahora ari uko kuri kenshi rero kubera ko ibyo bintu byose mvuze abantu usanga ari byo bituriyemo ugasanga abantu benshi bakoze ibintu byinshi kubera satana atari umuntu mwiza bakoresheje ibintu bibi noneho bagahora rero bashaka kugira ngo babipfundikishiriza ikinyoma babisige ariko ndagira ngo noneho n'ingaruka z'icyaha nakoze ikinyoma ingaruka z'ikinyoma cyo niki binagenda narega n'icyaha kuko buriya yuvuga ukuri uburi kuvuga ukuri uburi kwirinda nyine icyaha bigendana rero niki ikinyoma kigendana n'icyaha donc uko nta kiza kiva kuri satani ni nako nta ikinyoma kitagira icyiza muri 2010 nanditse igitabo nyita ingaruka y'icyaha nahereye muri mu itangiriro mfata ibintu byo muri bibiliya mbihuza n'ibyo mu buzima busanzwe naje gusanga uburyo dutuyemo uburyo tubaho mu buzima bwacu bwa buri munsi dutuye mu ngaruka z'ibyo dukora z'ibyaha dukora ni ukuvuga ngo ibyaha dukora bingana n'ingaruka zitubaho kandi noneho ikindi kintu ni uko ingaruka z'icyaha zongera zikaza zikihisha mu kintu twita wenda urabona nk'ibi ngibi by'ubuzima busanzwe imibereho uko abantu babaho uko abantu bubaka uko abantu bavuga ngo bateye imbere byose bigendana n'ingaruka z'ibyaha ndaguha urugero rwo muri bibiliya abantu ikavuga ngo abantu bongeye baba babi ni mu itangiro ntabwo ngo nicuje Imana itangiye kwicuza icyatumye iremwa umuntu ariko umuntu ni mubi koko noneho icyo kintu cyatumye rero yicuza cyari giturutse kuki ku munara w'i Babeli bari kubaka ireba ukuntu abantu biyubakiye umunara Imana iravuga itaba abantu bakoze ibi nandi kintu batazashobora byari kugiye cya Nowa aha ku mwuzure ubwo byari biturutse kuki ubwo bwenge bwose bwabo ingirwa bwenge bugwiriye barimo gukora ibyaha nk'ibyo tubona kuri iyi si hirya no hino ngo Imana iravuga ngo nicujije none bari batangiye kuvuguruza Imana bavuze bati reka dukore noneho iby'Imana hari itagezeho reka tubikore Imana ireba ukuntu bigometse ihita ibakubita ikintu bita ingaruka y'icyaha cyitwa gutandukanya indimi itandukanye aha batangira rero gute kubura ukuntu bigenda gutandukana kw'indimi rero nibyo bintu byagiye bizana iterambere bituma abantu birwanaho ayo moko ukuntu yavutse nibyo bintu byagiye byidevelopa abantu bagenda bajya mu bihugu bitandukanye bigubwe indimi zitandukanye birangije ubwo biturutse kuki ku cyaha bari bakoze ni ukuvuga ngo hari gushaka kwigana Imana icyo rero bo katugarukiraho ntago aricyo turi buganireho uyu munsi iyo ngingo tuzayigarukaho ubutaha ariko cyari kiryoshye ikintu tugiye kuganira wari umaze bya bindi abarokore bavuga ngo wari uri mu mavuta akomeje ukavuga ukuri ko numva uri mu mavuta arizana ahoraho ibintu bihora bitutumba amavuta rero iyo bavuze amavuta burya nibyo bajya babisobanukirwa amavuta ari mu biryo birahumura amavuta iyo yasize mu modoka iroroha imodoka idafite amavuta cyangwa ingorofani idafite amavuta kantanga ku rugero rw'ingorofani buri wese yayumva ibi kiba kivu
kwikiriza intonga rireke ri shining nyine nuba ngo umuntu afite amavuta uramureka kavuka ni nk'umuntu ufite ukuri birajyanirana ntago wagira amavuta udafite ukuri ibibaho wabikura hehese kukura ariko Yesu kandi ariko kuzatubatura ugira ngo byafa kuzamo ariko tewe ngira ngo wavamo umwigisha mwiza wava mu mwigisha mwiza mu rusengero rega nubundi rega buriya kuhagara imbere ya kamera gutya tukirwa turi kugira tuba turi kuvuga ubutumwa bwiza dukora itangaza makuru ariko ni gospel ubundi bavuze gospel bumva ko ari ibintu nyine umuntu yagiye hari yakagira ariko gospel means yabwo ni ubutumwa bwiza nicyo bisobanuye rero hano niba tubwiriza abantu urukundo tukababwiriza kureka ibibi bakora tukababwiriza gukundana urukundo kuki abantu birirwa bashakira imana kuri ziko imana tuyigenda na twirirwana na tuyibana nayo abahanze birirwa bayiririmba urukundo niyo mana niyo mana ariko teo urukundo umenye aruhumura nk'umubavu kinoneze cyangwa kuri do birajyanirana rega urukundo ni imana kuko muri Yohana wa kabiri niba ari wa kabiri niba ari buka neza ibice bine niho hatubwira uburyo kutadomo kutavu ku bafasha bibiliya bari buze kwasoma ariko kuvuga amagambo arabari muri bibiliya burareka na kategoroji nizeho gakeya kuvuga nuko nyine biri kuza nta biteguye ariko ubundi cyaza kujya imbere y'abantu ukababwiriza ijambo ry'Imana cyangwa ukababwira imirongo utababwira hiri ubushobora kubayobya ariko narangiye kubayobya kuko ngiye kubabwira ibintu biri muri bibiliya ubundi ntago nshobora kuvuga ngo nkunda Imana nanga uyu pasteur turi kumwe hano Imana sindayibona mu buryo buri practical no mu baro mu buryo bugaragara Imana sindayibona ngo yifate nkuko ndi gukora ko gutyo ntago mfite corona nakarabyo wihanga ndabizi na disinfecta irahari nuho ngo niba wowe nkwanga mbona ariko nkaba mnirirwa ndirimba nirirwa hariya ndara amajoro nsenga nanga mwene data ntacyo mba ndicyo kuko imana yo bwayo ntago navuga ngo ndayikunda kandi nkwanga gutese icya mbere ngomba kubanza kugukunda wowe mbona narangiza nkizera ko imana ihari nayo nkayikunda iyo tugeze no mu ijambo ry'imana ngo yaturemye mu ishusho yayo iyo ukunda umuntu rero hari icyo utamubonamo hari ikintu udashobora kumubonamo ntabwo ubona ubugufi bwe ntabwo ubona donc ngo wenda ni muremure arabihambaye ntabwo ubona ubunini bwe ntabwo ahubwo umubonamo imana ari na kimana idusaba ari na kijambo ry'imana idusaba kubona tewe nkawe nka kubonamo imana iyo nkubonye imana imana iguha umugisha cyane turanezerwa cyane iyo turi ku mubavu imana iguha umugisha umubavu imana ibaha umugisha cyane ako ntago kaze rero nta sukari kagira ariko se nta karukoro karimo oya sukaribamo mwihangane burarirwa kuba ngiye kubamamariza iyi ni coca zero niyo umuntu ushaka kugira ubuzima bwiza anywa nta sukari igira kaba karyoshye kameze neza nta kibazo ntigasindisha nikagira rukoro kameze neza cyane rero somaho rero ongera ucurure hanyuma tuganire ntago najya kukubesha abantu ngo nagukuna kandi nta kintu ndaguha nawe niba nkunda ukabukurikira ibiganiro ukaba utarakora subscribe urambesha ndize tewo reka ngarukiye muri bayibuli bayibuli atubona abagabo batatu ngo bari barimo guca barimo kwigendera baca ku rugo rwa Aburahamu ngo Aburahamu ngo arangije arabahamagara ati nimuze ati ni ku manywa y'ihangu ati nimuze mubanze mukarabe ibirenge mu muco w'abayahudi ngira ngo hari harimo no gukaraba ibirenge no kujandika intoki ikimenyetso cyo guca bugufi voilà noneho ngo barangije
aja yirukira mu rwuri ngo aragenda zanamo ikimasa arakibaga arangije babwira umugore ati rungishabwe ishabwe na mavuta y'inka ati kubirungishabwe ati noneho abantu banze barye bafungure ngo bamaze kufungura rero ngo barahanuye aho ntabwo urimo kuntega umutego ngo tuhanura ugize ngo zuhanuye ibyo byakwanga nacyo bitwaye rwose wenda ntabwo turabwira abantu ikintu turi buganireho ariko ntabwo gitandukanye cyane nibyo twahereho tuvuga cyane cyane kigendanye reka mbivuge ka ari nk'urukundo ntabwo ari byo tugiye kuganiraho ariko birasa rwose kuko buriya tujye kuganira ku kintu cyitwa intore tujye kuganira ku kintu cyitwa interahamwe tujye kuganira ku kintu cyitwa ibigarasha tewe ibyo bintu ko ari amazina yariyo yose abantu bahana bagamije kugaragaza abari bo ubwo ntabwo turi buje muri bya bindi bavuga ngo nuko kurya uno kumurya mu rukwe unzanyemo oya ntabwo je ko ibyo bintu rwose nje ngira ngo tuganireho pasteli nisije abantu badakunze kuvugaho ariko ngenda cyashingira ku ngingo ya 38 mu itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda rya muri 2003 ryavuguruye muri 2015 mu ngingo ya 38 kidu uburenganzira bwa freedom speech bwisanzure mu kuvuga bwisanzure mu kubona amakuru bwisanzure mu guhabwa amakuru no mu guhanahana ibitekerezo ibiri ibintu tuvuga ni ibintu abantu batavugaho ariko bifite igisobanuro gikomeye cyane mu mwaka w'1990 nibwo ishyaka ryari riri ku butegetsi MRND ryashinze umutwe w'interahamwe batangira kutoza ibintu bigendanye n'ibintu bya gisirikare mu mwaka w'1994 muri uwo mwaka n'ubundi mu kwezi kwa 10 ku itariki ya mbere nibwo abari icyo gihe barabanze b'igihugu kuko bavugaga ko arabanze b'igihugu icyo gihe muri 90 bavugaga ko arabanze b'igihugu bari hanze y'u Rwanda ndetse hari n'ibiganiro byagiye biba bakavuga hari ibiganiro umukuru w'igihugu yabaga arimo hariho nk'icyo yigize kuvuga ngo murabona ngo kamebe ngo igihugu cyaruzuye ngo aho bari bazabashakiraho baba bari ngo ni nk'ikirahure cyuzuye amazi yushyize he andi mazi arameneka ayo ni amagambo yari njya nyumva abantu bayavuga ariko Juvenal Habyarimana ni biri kodeji barahari hari naho yigize kuvuga ko abantu hari aho yagendaga nyina jijisha avuga gutyo ahana akavuga ariko ntabwo twigize tubangira ariko ubwo uko abivuga gutyo nuko atinda nika ahubwo hakomeza kugenda hahunga abandi babizi mungu barahunze icyo gihe wabaye bizi mungu pasteur wabaye perezida w'igihugu yarahunze muri icyo gihe bakanyarengwe barahunga icyo gihe rero bahunga uko yakomeza kuvuga gutyo bari hanze ba FPR yotsaga igitutu leta y'u Rwanda kababa babasaba kugira ibiganiro bagirana ibiganiro rimwe na rimwe bakabyanga kuvuga ngo ntibashyikirane n'abantu barwanya igihugu so twavuze ko tugiye kuganira ku cyitwa interahamwe ni umutwe washinzwe n'ishyaka ryari ku butegetsi MRND mu mwaka w'1990 wari ugamije iki rero bari bawushyizeho bawigisha n'ibikorwa bya gisirikare ngira ngo icyo wari ugamije mwarakibonye muri 94 ari naho abantu bashingira bavuga bati jenoside yarateguwe icyo nicyo kimenyetso nacyo kiri mu bimenyetso bigaragaza ko jenoside yakorewe abatutsi 94 yateguwe kuganira rero ku nterahamwe icyo gihe na ku nterahamwe no ku ntore n'iki byose n'ibigarasha icyo gihe byaragiye bigera muri 94 za nterahamwe umugambi wazo urasohora bakora genocide ngo nibiki ibigarasha ni buriya ya makarata bya bimwe bita ibyondi abamwe bakunze kubyita ibigarasha abandi bakavuga ko ari ibyondi ni ukuvuga ngo rero icyo gihe ibigarasha icyo gihe muri 94 mu ijoro ry'iyo tariki ishyira ku itariki 7 nibwo indege iyo wari Juvenal Habyarimana yahanutse jenoside iratangira
imaje gutangira ya zanterahamwe zitangira kuko zarahawe imyitozo ya gisirikare twasabye ko abaturage batozwe bya gisirikare z'abafaransa bagashirika ubwoba imyitozo n'izari zihari n'ubundi Jakamba nageze kuvugira kuri stade imbunda nikomeze kuba umusirikare gusa abonye imbunda ngo noneho ngo bagatera ngo nta kumutima ibikoresho bafite ari ku bungo bw'umuntu imbunda zaje batangira ngo imbunda y'umusirikare cyaho ntago ari uvugiraga kuri komine nyakabanda byashoboka ngira ngo naho kabara ku byabo naje bagira ngo ahantu gusa nuko nzi ko hari ahantu mu ruhame iryo jambo rirahari hari mu ruhame atangira no kuzikwirakwiza ahantu batangira no kuzikwirakwiza ubwo nyine kwari kuvuga ngo babonye imbunda none batanya kuzishyira mu bantu batandukanye nizo nteramwe bazihimbunda ubwo bari baje kugira gute ngo kurwana na FPR kuko muri 90 nibwo yari yatangije urugamba rwo kubohora igihugu Interahamwe rero zirangije igihe cyarageze genocide barayikora irarangira ingabo zari za APR zifata igihugu ku itariki enye z'ukwezi kwa karindwi muri 94 nibwo bafashe igihugu hanyuma ubwo rero bari bakoze ibyaha batangira kubakurikirana Interahamwe zimwe zirafatwa zirafungwa abandi bahunga igihugu ubu bari mu bihugu bitandukanye abandi bari muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo abandi bari muri za Uganda abandi bari hirya no hino bari mu bihugu byinshi bya Afrika muri hose abantu bagize bagiye bahunga mumva ko hari impapuro zo kubata muri yombi bazwi bagiye bashyirwaho impapuro zo kubata muri yombi ibyo ni amateka n'indi mvuga ntabwo nshobora kuyavuga neza nkuko wenda wowe ubishaka ariko buri wese arayazi ni ibintu byanditse bihari buri wese rero yavuga uko abyumva ariko harayo tuziranyeho nk'ayo ngayo mbamvuze nazwe ibiri fo by'ukuntu bagiye batozwa n'iki naho babikoreraga n'ibiki byose ibyo reka tureka kubyinjiramo ahubwo turareba icyo ikiryo jambo Interahamwe icyo bivuze niyo bashatse kwita umuntu Interahamwe icyo babashatse kuvuga ababikoresha icyo gihe rero byarabaye hanyuma pasiteri igihugu kirafashwe kirabohojwe bahabaho mu rugamba rwo kucyubaka noneho ku rugamba muri urwo rugamba rwo kucyubaka nibwo haje ijambo ryitwa intore intore ntiganya ishaka ibisubizo bishakirwa igisingizo babihi ijambo intore rirafata rirakomera ariko ntago ryarishya mu matwi y'abanyarwanda byari ijambo n'ubundi ryakoreshwaga na mbere hose na mbere mu bukoloni kuko intore ubundi zizwiho guhamiriza intore zizi kubyinira abantu mu birori intore zizi kugaragara mu birori bitandukanye bizizi ibintu bitandukanye ariko iryo jambo nyine kubera ukuntu babikora banashimisha abantu ubwo bashobora kuba ariho barikuye baryita abandi bantu babita intore kuri ubu ngubu rero hari ibintu bitavugwaho rumwe bamwe baravuga bati intore ntabwo byari ibintu byari bikwiye cyane ko hari n'undi muntu ni umunyamakuru umwe muri iyi minsi uherutse kuvuga amagambo wenda siyongeye kuvugaho ariko nibuka icyo yavuze nuko yavuze ko intore yaravuze ati mu buryo bwo kuba amoko mu gihugu cyacu yarakuweho bifite igisobanuro kuko yifashishijwe n'ubundi mu gukora genocide ubwoko bumwe bukica ubundi noneho umunyamakuru amubwira ati ariko se kuba umuntu yashakana n'undi akabikoresha ntago ari byo ariko wenda abantu bashobora kubikoresha bavuga bati wenda runaka umuryango we wanze ko ushaka runaka kubera ko ari uwo mu bwoko runaka ariko mu cyo yashaka kumvikanisha nuko ubwoko atari byiza ko abantu babukoresha noneho rero tugiye ku ntore iyo urebye usanga ari ryo jambo ubu ngubu riri gukoreshwa n'ubutegetsi n'ubuyobozi usanga iryo jambo riri gukoreshwa intore ntiganya ishaka igisubizo hari umupasiteri umwe yitwa Pastor Jean Namkisije weje wundi aravuze ati sinzi ukuntu yabivuzemo ariko numva gatari guhuza n'igisobanuro cy'intore hanyuma ati ubwo yaravuze ku mutoza w'intore ati nta utoza intore n'iki byose sinzi ukuntu yabivuzemo ariko yarabivuze ababikurikira abamukurikirana barabizi hanyuma pasiteri tujye kuganira kuri ibyo bintu nakubwiye haruguru we nagerageje gusobanuramo bikeya uko mbyumva uko mbyumva nabisobanura no kugira ngo ntagire uwo nkomeretsa mbivuga cyane ntagire uwo nkomeretsa muri byo ariko tugiye kuganira turebera hamwe ese intore Interahamwe ibigarasha ni amagambo akwiye gukoreshwa gukomeza gukoreshwa ya urakoze mugaragu w'Imana kandi umuvandimwe Theonsengimana navuga ngo iki kiganiro ni cyiza
nubwo wenda atari cyo nari niteguye kuri hano kuri scene cyangwa se kuri kuri kamera donko ariko ntabwo tuzi byinshi ariko hari ibyo tuzi ndetse nta nubwo turi bato cyane si turi na gito ahubwo numva ko ibyo dufite dushkwiye kubisangiza abantu cyangwa se abadukurikiranye n'inshuti z'umubavu TV ari nabwo nongera kugushimira ko ubugira ngo habonekeho ubusobanuro umuntu amenye ngo iyikote myihagazemo mpagaze neza cyangwa se ahangaha ntabwo mpagaze neza rero izina reka mpere ku ijambo wavuze interahamwe interahamwe ntabwo ryari izina ribi ryari izina ryakoreshwaga cyane abantu kumva donc ukumva nk'umuryango bakavuga bati umuryango wo kwa runaka ni interahamwe urumvishije ntabwo bashakaga kuvuga ko ari abantu babi ahubwo bashakaga kuvuga bakavuga bati umuryango kwa runaka ushize hamwe ubutera hamwe cyangwa se byasobanuraga gushyira hamwe byasobanuraga donc nko kuvuga ngo gutera intera hamwe voilà turagiye twebwe tuvuze ngo dushyize hamwe tujye gukora iki gikorwa nicyo byashakaga gusobanura byavugaga donc byari zina buri murya haba mu bahutu haba mu batutsi haba mu batwa iryo zina ryarakoreshwaga ndetse rifite n'igisobanuro cyiza iyo bavugaga bati abana bo kwa runaka ni interahamwe ni nko kuvuga bunze ubumwe ni nko kuvuga bashyize hamwe ni nko kuvuga barakundanye ni nko kuvuga icyo bitumye baragikora ni nko kuvuga basenyeye umugozi umwe icyo bagerageje gukora bakigeraho intego yabo papasi yabo bagigeraho so rero niho icyo gihe hatangiye iryo jambo rikoreshwa n'ubutegetsi ubutegetsi bararikoresha bashaka kugira ngo abantu biyumve ko bafata nk'uko bavuga mutwe abantu runaka cyangwa se ikipe runaka y'abantu bakayiha izina ry'ibyinirano bashaka kurisingiza bashaka wenda bafite propaganda y'ikintu runaka bashaka kubinjizamo amacengeza amatwara bashaka kubinjizamo nibwo rero iri zina ryaje kwanda ryaje guta agaciro bamaze kuriroha mu bintu bibi bamaze kuriroha imuhengeri mu cyaha cya kindi nyiracyari satani bamaze kwandura bamaze kwisiga ibikorwa bibi bagira gute bati umuntu noneho yumva ati iyo ni interahamwe ningize bya bindi ryari ry'izina ryiza bibaye izina ribi bararidikiriza bararisuzuguza barifata hari icyo bita ngo cyenyege ako kaja noneho umuntu wese none atangira kuryanga kuryitwa ati rya zina ryakoze ibi ngibi rya zina ryakoze ibi ngira ngo urabibona no muri iyi minsi ntabwo warikoresha iyo urikoresheje ahubwo ubushatse kuvuga ngo uriya muntu yakoze ibintu bibi ubushatse kuvuga uturiya muntu hari ni interahamwe ubundi kwise wanjyana no ku murenge wahita unjyana ku murenge cyangwa kuri ribu ukavuga uti pastori yanyise interahamwe niyo naba nashakaga gusobanura ikintu cyiza wahita unjyana ku murenge uti ribu mu ntabare dore pastori yanyise interahamwe ariko kera mbere y'uko iri zina no mu gihe cy'abami cyangwa se cyacu tutaravuga n'abadata n'abasogokuru ryarakoreshwaga izina gutera hamwe byari izina ryiza abantu babyitaga abana babo bisobanure gushyira hamwe uyu munsi rero turi noneho leta nanone hari icyo yazanye iratubwira ita abantu kuba intore intore muri nubwo bavuga mu guhamiriza intore nk'uko bagiye bavuga bati donc iryo naryo ni izina ryiza urumvishije cyane ndetse n'uyu munsi nawe uri intore nanjye navuga wenda uretse ko njye navuga ko ndi umukozi w'Imana urumunyamakuru iby'ubutore tube tubiretse urumvishije amateka y'amazina nk'ayo nyabona kuko nkurikije kuntu hamwe na hamwe usanga n'ubundi naryo ryatangiye gukoreshwa ntabwo ndibuze kukubeshya muri iki gihe kuryitwa ni ishema kuba wanyita ngo ndi intore nzi icyo bisobanuye kuri leta ihari ubwo icyo gihe bigaragaye ugiye hari nubwo abantu njya numva bavuga ngo bashobora kubikoresha ukagerayo bati uwo ni intore ubwo serivisi ugiye gusaba ikihuta utwo tuntu ngo ni intore ubwo abafite icyo ashatse gusobanura at least urumva ko ari icyo
turenze kuvuga ngo ni wacu ibyo wenda ni ibindi ntaho bitandukanye n'ubundi no kuvuga ngo ni intore ni bimwe ko wacu intore ti the same ni bimwe angaha reka ngo mu cyongereza bavuga ko interahamwe bavuga ko ari those walks fighting together numva ngo bari abantu nyine bagomba gukorera hamwe bagiye kurwanya ikintu kintu ariko bari kumwe bafi ni ko umuntu yabivuga ninabwo busobanuro bwabyo nitujya rero no kureba intore ubu ngubu rwose umba bari unyita umunyamakuru ibyo ubutore tube tubiretse